Yesu nta kintu na kimwe, Imana nta kintu na kimwe itazi. Izi ubwibone bwawe, izi ntege nke zawe, izi ubusambanyi bwawe, izi ubujura bwawe, izi shyari ryawe, izi byaha biri muri wowe bisibana mu mutima wawe irabizi. Ariko ni ukingura gato ukakira ari bwinjire kandi aragira ibyo ahindura. Ngo Yesu arangiza ntabwo agiye mu yandi mato. Haleluya. Ndagusabira kugira ngo ukimara kumva iki kiganiro Yesu aromborombereza mu mutima wawe. Uyu munsi agusure ku gisasiro, agusura aho wicaye mu kazi, agusura wicare ku meza aho uri hurya, agusura aho wicaye wiganyira wibaza byagushobeye. Ngo aranje ngo ajya muri ubwo bwato, ngo aranje ambwira ngo noneho ngo ngera unage. Haleluya. Ariko ati mwigisha tumaze ijoro ryose, twakije ijoro ryose nta kintu twafashe. Haleluya. Ngo ariko kuko ari wo bivuze ngo reka nongere unage, ngo ku buryo izo bafashe ngo zashatse guca incundura. Haleluya. Najya mbwira ngo Yesu nabivuga, Yesu nabitegeka, Yesu naza, imbaraga z'Imana iza kuzima bwawe hari ibintu biri buhinduke. Imbaraga z'Imana ziza, diabete irakira. Imbaraga z'Imana ziza, pressure irakira. Imbaraga z'Imana ziza, kanseri irakira. Imbaraga z'Imana ni ziza. Ibyo mvuga nuko nabibonye. Tujye kubasuhuza bene data, Imana muri bagire neza. Turi wa mwanya tuza tuje kubaganiza ku jambo ry'Imana kugira ngo tungurane ibitekerezo dukomezanye muri urugendo. Rero amazina yanjye ni Pastor Fanny, ndabakunda kandi namwe mwese mitugaragariza Yesu abaho umugisha mwinshi cyane. Wowe rero ufunguye iki kiganiro, ifunguye channel, ukaba ari bwo bwa mbere ugiye kudukurikira kuri channel yacu Getsman, ndagusabye kugira ngo ukore subscribe, ukore na shares, ukore na link na comment nayo itange. Yesu akugire neza. Rero mfite amagambo Imana impaye amagambo kugira ngo nkubwire ngo humura, Imana izi bikurwanya. Humura izi bikurwanya, ibyo uruhucamo ibihurimo irabizi. Irabizi rwose, irabizi. Ariko urasaba kugira ngo winjire imuhengeri utitaye ko ntafi irimo. Haleluya. Injira imuhengeri utitaye ko unaniwe, utitaye ko wasenze, utitaye ibihe urimo, ariko wongere unage urucundura rwawe kugira ngo ubashe kwakira ahari uyu munsi hari ifi yawe irimo. Haleluya. Hari ifi yawe iri muri iyo nyanja kuko ari igihe, kuko Uwiteka yategetse byose biraba. Kuko rero ibizi nunaga urucundura ibyawe byose uri buze gukura, nturi buburemo ifi yawe. Natangariye Imana, namenye ko nubwo mwaba muri benshi musaba ibyifuzo bimwe, umuntu wese imufitiye icyo ku rwe ruhande. Kandi iki cya kabiri, niba ari icyawe nubwo baba magana izakiguhereza kuko ari icyawe. Rero birashoboka nubwo haba ifi ari imwe isigaye mu nyanja. Haleluya. Ifi isigaye mu nyanja ari imwe, ariko igihe cyageze kwitwara, iyo ngiyo bazaroba bakesha ijoro n'amanywa, ariko ntibazayiroba. Ariko nugerayo uzanaga urucundura rimwe gusa uyifate mu izina rya Yesu. Akira kwizera kunaga urucundura wakira icyawe. Akira kongera kugarurira Imana icyizere kugira Imana yongere igaruke mu bihe byawe, yongere igaruke mu buzima bwawe kugira ngo wakire icy'agaciro mu izina rya Yesu. Reka dusenga Imana. Mana yacu, turagushimye ko uri mu ruhande rwacu, tugushimiye umugambi mwiza udufitiye. Mana y'icyubahiro, reka buri umwe wese ugiye kudukurikira, Mana ubashe kumuhera umugisha kubw'aka kanya, mu byo yumvise, mu byo atekereza, mu byo yarananiriwemo, aho yaracitse intege, uhamuhera umugisha Mwami Imana kugira ngo yongere agaruke mu buntu bwawe. Kandi data uhindukize imitima yabo kugira ngo babashe kuba abo wishimira, babibyaremwe bishya muri Kristo Yesu. Kandi nawe nzi neza ko udajya uhinduka. Twebwe abantu turahinduka ariko ntabwo ujya uhinduka. Urakoze rero kubikoze, misayenize mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Injira imuhengeri utitaye aho wananiriwe. Haleluya. Injira imuhengeri utitaye ko wananiriwe. Ongera usenga utitaye ko wabikoze bikanga. Ongera wizere utitaye ko hari ibyo wizereye kandi ntibikunde. Nanyambwira ngo ongera andi mahirwe. Haleluya. Ongera ugirire Imana icyizere. Ongera hari andi mahirwe ku buzima bwa Imana izanye kugira ngo yongere ikore. Hari amahirwe ititaye imyaka urimo, utitaye ibihe ugezemo, utitaye kugeze mu zabukuru. Hari amahirwe. Yesu
ashimwe cyane. Ongera ijambo rivuga ngo ongera winjire muhengeri. Haleluya, haleluya. Ubu ni ubuhanuzi Imana impaye ngo nguhe. Imana izi ibyucamo, Imana izi ibihurimo uyu munsi, izi kuri wowe witotomba, aho waba uri wicara hose, waba uri muri benshi, waba uri wenyine, ariko urabize kuravuga ngo injire muhengeri. Yesu ashimwe cyane. Ni winjire muhengeri, ukongera ukinjira umuhengeri, Imana iragutegurira icy'umumaro. Yesu ashimwe. Umunsi umwe Petero na Yohana ngo ba Petero biriwe mu ruzi baroba, bene Zebedayo bose barabarobye, ngo birwa mu ruzi baroba, ngo ariko bakesha ijoro ntacyo bafashe, ngo ariko Yesu ahageze aravuga ngo Petero, ngo ngera unagemo urucundura, ngo nuko batangira bazana experience yabo mu kuroba, aravuga ngo twebwe ngo ndi umurobyi, ndi umuhanga, ndiki. Hari umuntu ugiye nta muhanga wo gusenga, nta muhanga wo mu by'Imana. Oya, twese turi abantu baho ngaho rwose, dukeneye gutabarwa n'Imana, dukeneye ubuntu bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Ntiwumve ko umuntu araho yageze utaragera, ahubwo twese turacyari ku rugamba. Ngo nuko Petero yumva ko rwose ashoboye, ariko ngo Yesu ariyizira ajya mu bwato, aravuga ngo ongera unage. Yesu ashimwe cyane. Icyama Yesu akaza mu bwato bwawe, ubwato bwagirango n'umutima wawe, ngo arongera ngo aranaga urucundura, ngo aje ngo aroba ifi nyinshi cyane. Ntekereza ko Petero yibajije atari ko izi fi zagiye he, izi fi zari zaragiye, impamvu zari zarihishe. Nyiramafi yarataraza, uwaremye amafi yarataraza. Haleluya. Reka nkubwire, ni wongera ukongera ukagira Imana icyizere, ntago bitaye ko reka ubwire ongera udepose, ongera ujya kudandaza, ongera ushake, ongera wizere ko hari wasamuka byara, nubwo hari zavuyemo, wongera wizere ko zitazavamo, ongera wizere nubwo umusatsi wawe nawe umukara ukigira ufite imvi gusa, ariko ntacyo bitwaye. Imana ntago yitaye kuri ibyo. Imana izaguha urubyaro ititaye, ubwo yitaye kubw'icyo yavuze. N'Imana iba inyuma y'ijambo, yarangiza ikarikomeza, yarangiza ikarisohoza. Haleluya. Yesu ashimwe. Iyo nyiri imyaka, nyiri waremye imyaka yaje, ntago ireba ngo ni 50, ntireba ngo ni 100, ntireba ngo ni 100, aba yaje arayimanura. Ntago ireba ngo ageze muri menopause, ibyo ntibireba. Iyo gusiraza igategeka. Haleluya. Wamfashije ukongera ukizera, wamfashije ukongera ukanaga. Yesu ashimwe. Haleluya. Reka nkubwire, ubwato ni umutima wawe, umutima wawe nibwo bwato, ariko reka Yesu umutuze muri Yesu, ature muri ubwo bwato, ture mu mutima wawe. Urucundura ni isengesho. Yesu ashimwe cyane. Wongere unage, wongere uhaguruke, wongere usenge, ugire kwizera. Haleluya. Wongere ugire kwizera. Nyemerera wongere ugerageze Imana. Ndakwinginze wongere ugerageze Imana. Ndakwinginze wongere utere indi ntambwe. Wikwita ku magambo, wikwita ku byo abaganga bakubwiye. Oya, wikwita ku byo abaganga bakubwiye. Mfite ikimenyetso cy'uko ibyo muganga nibyo aragufasha, ariko hari igihe akubwira ikintu kitari cyo, kuko nawe arashakisha, ariko Imana yacu iragishakisha. Mpera Imana icyubahiro. Wongera utegura umutima w'ubwo bwato, wongera unage. Yesu ashimwe cyane. Ariko reka dusome iri jambo atare amagambo yanjye, utajyana amagambo yanjye. Reka turebe muri Luka ibice 5 umurongo wa 4 n'uwa 6. Uwa 4 tugeze ku murongo wa 6. Ibice 5 duhere ku murongo wa 4 tugeze ku 6. Arasubiza ngo arangije kuvuga abwira Simoni ati, igira imuhengeri ujugunye inshundura murobe. Simoni aramusubiza ati, databuja, twakesheje ijoro dukora cyane, nyamara ntacyo twafashe, ariko kuko ubivuze reka nzijugunye. Babikoze bafata ifi nyinshi cyane, ndetse inshundura zabo zenda gucika. Yesu ashimwe cyane. Hari ijambo nkuyemo ngo ariko kuko ubivuze reka tubikore. Haleluya. Bari bagirana ikiganiro ahangaha. Yesu ashimwe. Ngo yikira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni. Kuki Yesu atagiye mu yandi mato, ko hari amato menshi? Haleluya. Hari andi mato menshi yari ari aho ngaho. Ndumva ndi mu mwuka wo kwigisha, ntari mu mwuka wo kubwiriza. Ndagira ngo nguhe ijambo uryakire, urirye kandi uryuze. Wowe udukurikiye,
hari amato menshi kuri urwo ruzi, hari amato menshi kuri iyo nkombe. Ngo ariko Yesu arangije araza ararombereza mu bwato bwa Petero aribwo bwa Simoni. Simoni yagiraga umutima, yakundaga guhubuka. Simoni yakundaga kugumura abandi, yari umuntu uri aho utaranize ariko akiyemera. Hari abantu bameze gutyo, ariko ngo kuko yarazi umutima, niyo ngo Yesu nta kintu na kimwe, Imana nta kintu na kimwe itazi. Izi ubwibone bwawe, izi ntege nke zawe, izi ubusambanyi bwawe, izi ubujura bwawe, izi shyari ryawe, izi byaha biri muri wowe bisibana mu mutima wawe irabizi. Ariko ni ukingura gato ukakira, ari bwinjire kandi aragira ibyo ahindura. Ngo Yesu arangiza ntabwo agiye mu yandi mato. Haleluya. Ndagusaba kugira ngo ukimara kumva iki kiganiro, Yesu arombereza umutima wawe uyu munsi, agusure ku gisasiro, agusure aho wicaye mu kazi, agusure wicare ku meza aho uri hurya, agusure aho wicaye wiganyira wibaza byagushobeye. Ngo arangije ngo ajya muri ubwo bwato, ngo arangije ambwira ngo noneho ngo ngera unage. Haleluya. Ariko ati mwigisha, tumaze ijoro ryose, twakije ijoro ryose nta kintu twafashe. Haleluya. Ngo ariko kuko ari wo bivuze ngo reka nongere unage, ngo ku buryo izo bafashe ngo zashatse guca incundura. Haleluya. Najya kumbwira ngo Yesu nabivuga, Yesu nabitegeka, Yesu naza, imbaraga z'Imana iza ku buzima bwawe, hari ibintu biri buhinduke. Imbaraga z'Imana ziza, diyabete irakira. Imbaraga z'Imana ziza, presiyo irakira. Imbaraga z'Imana ziza, kanseri irakira. Imbaraga z'Imana ni ziza. Ibyo mvuga nuko nabibonye. Ndi umugabo wo kubihamya. Nabonye Imana ikamya inyanja, nabonye Imana ikamya inyanja y'amaraso wavaga ikayikamya. Haleluya. Imana ibasha gukamya inyanja y'ibibazo bajya gutereza cyamunara ikabihindura. Imana ikamya inyanja, Imana igisubiza hasi imyaka. Wa mukobwa wumva ko kuze, Imana igisubiza hasi imyaka. Narabibonye. Ntabwo ibyo ndumvuga ari amagambo, nta nubwo ibyo muri Bibiliya nibyo niboneye. Mfite imenyetso nuko najya nkunda kuvuga abantu, ntagomba kumikunda, sinkunda kuvuga ibintu by'umuntu. Yesu ashimwe cyane. Ariko mfite ibimenyetso nabo ubwabo ariyizi Imana yagiriye neza kandi idashingiye ku myaka bari bagezemo. Yesu ashimwe cyane. Mfite ibimenyetso Imana by'abantu barora ngo ntago bishoboka, bari bamugucira katari urutega, bavuga ati bazamujyana mu munyururu, azawujyamo, azawusaziramo, azavamo imvi zarabaye imvi. Ariko Imana igaca iteka ikakuburanira. Ndabizi ibyo ngibyo. Emera Yesu yongeraze, wongera mugire ikize ngo kuko ari ubivuze. Niwemera ko ari ubivuze hari ibintu bihinduka. Niwemera ko bivuze iri joro uri busame, niwemera ko ari ibivuze. Yesu ashimwe. Ikibazo nuko uyitiranya, ikibazo nuko wicaye ku ijambo ryaravuze itaravuze. Niba Imana yavuze ntago yavuga ngo kuko Imana ntago ari injajwa. Imana ntago ari injajwa, Imana ntago yivuguruza, Imana ntago ihinduranya amagambo, Imana ntago irya amagambo, Imana ntibeshya, Imana ntago ibeshya, Imana ntirya ruswa. Niba Imana yaravuze ngo nguhaye akazi, reka nkubwire, Imana guhaye akazi ikora gahunda zose na interview irayikorera, ntago ari uyikora. Ujya kumva gusiga ngo uzaze mu kazi. Haleluya. Iyi Imana yatanze urubyaro ikaguhinda. Haleluya. Nta nubwo nta seseme, nta kugenda iguha umwana w'umugisha urabyara. Imana avuze ngo byara wororoke, nubwo ikavuga ngo byara ugire na 10 na bangahe izabatunga. Imana yaje. Yesu yabivuze. Upfubyi burakugenda. Yesu yavuze. Upfakazi buragenda. Yesu yavuze. Ibintu byose birahinduka. Haleluya. Ndafashijwe cyane. Ngo kuko ari wo bivuze. Iyo yabivuze indege uzigendamo nk'ugenda muri bisi. Iyo Yesu yavuze, Yesu yashatse kukwambika, arakwambika agahinduranya akambika. Iyo Yesu yavuze we aguha ubwiza abantu bose bagatangara. Uwo bagena ngo dore uko kimeze, ngo dore bitama, ngo dore ibyizo, ngo gatsinda yagenda, ngo wagira ngo aragaruka, ngo gatsinda ngo dore uko. Oya, Yesu yaje ibintu byose arabihindura, akagutetesha, akaguha araza akaguhindura, akakugira mwiza, abantu bose bakakwirundaho kuko Yesu yategetse. Yesu ashimwe cyane. Tegura ubu bwato ari umutima. Yesu ashimwe. Unagura ucundura aryo jambo, aho kwizera ariko gusenga, urebe ukuntu Yesu aza gutegeka. Yesu ashimwe. Ngo baranje ngo bararoba, ngo incundura zenda gucika.
Imana igiye gukora igitangaza ariko ntikizatuma uva ku Mana. Imana igiye gukora igitangaza kizatuma utera amabuye abakozi b'Imana. Imana igiye gukora igitangaza Uwiteka agiye guhoza amarira ariko amaso agiye guhoza amarira ntazabe gukanura abantu. Imana igiye kukuremera ariko nawe uzibuke kuremera abandi. Yesu shimwe cyane. Mugisha iguha ukoresha iki? Ita ku bapfakazi, wita ku mfubyi. Abana ni hanze hari abana babuze icyo kurya, babuze icyo kwambara, ariko wowe garderobe yawe n'imyenda ingana iki? Urarya ukamena ibyo biryo mena muri puberi. Imana izabibabaza. Hari abantu yasashimwe cyane. Ngenge nkunda kuba kuri tere, nkunda kuba mu cyaro, ndamanuka nkagenda nkajya mu nzu z'abantu. Reka nkubwire, hari abantu hanze ahangaha barya rimwe ku munsi. Hari abantu bambara umwenda ugacika bagapfundikanya. Dufite abana bambara umwenda agapira kakambara karacitse akagacika. Aromperutse gusa n'abantu kuki umwenda utawumesa ngo isabune umese, arambwira ngo nkumesa uracika. Kubera iki? Waracitse, aradoda, kudoda bivaho, arapfundika. We ntago ubizi ko abo bantu bahari. Haleluya. Kuko ahantu uri ntago wababona, ntago wababona. Ukeneye kumenya ko ibyaguhaye biguye kumanuka no kwegera kuri wa wundi utarahawe. Ndajya mbwira ngo aho ugeze inyuma ya hari undi kuri inyuma kandi udafite ubushobozi nk'ugufite. Nujya kumena ibiryo muri puberi ujya wibuka uvuga ariko uko nahaze hari abandi bahaze. Yasashimwe cyane. Ndacyari kuri iri jambo kuko ngo bararoba ngo icundura ngo zenda gucika. Uyu munsi stoke yawe iruzuye ariko hari undi utabona n'iby'umunsi umwe. Ubanza utekereze, wibaze, mutekereze. Imana yakujyanye ahantu, igutereka ahantu, ibuka mbere yo kurira, mbere yo kuvuga ngo Imana itayakoze. Niba ukeneye urubyaro, banza ufashe n'abandi, banze wibuka abandi bana. Hari utwana dukeneye gufashwa. Yesu ashimwe. Nutwo twana nawe wibuka ati nanjye kubibamo imbuto. Niba ukeneye urugo rwiza, nibuka ko hari abantu bari mu buzima, bari mu ngo bubatse ariko bakennye, uvuga uti nanjye aricyo nabakorera. Ukeneye kubaka amakadasiteri, ukeneye kubaka amashato, ako ukeneye kuvuga ati byibuze n'uwo wishyuriye n'inzu y'ibihumbi 10. Yesu ashimwe. Kubera icyo dushaka ko Imana tugira neza ariko turi mu biganza byacu nta mirimo myiza irimo. Imana irashaka ngo ikugire neza nawe ugire neza abandi. Aya mafi ntago barayakurya gusa, bagomba kuyaha n'abandi. Uwiteka aje kukwibuka aravuga ngo naga urucundara ariko yuko ko ari bivuze. Niba ari bivuze nawe iragwa kujya musagure. Ariko hari abantu bose bazi ko gukorera Imana, guhesha umuntu umugisha cyangwa gukorera umugisha cyangwa gufasha abakene ariko agomba gutanga ari byo yasaguye. Ibyo ngibyo tubona muri cyagiye ngo nuko Yesu ari mu iteraniro ngo haza umupfakazi ngo ari n'umukene ngo arangije ngo ajya gutura. Yesu arebye ngo asanga atuye ikuta rimwe, aravuga ngo uyu nguyu atuye menshi kubarusha. Icyambere umuntu yari umupfakazi, icyakabere ngo ari n'umukene. Ibi byose byari bimuriho. Iyo umuntu ari umupfakazi mu by'ukuri nta cyizere aba yifitiye. Haleluya. Cyari ko ufite Yesu ni ufite icyizere, ariko ngo ari n'umukene. Yongeraho titre ye niyo ngiyo ngo ariko aravuga ngo uyu abaruje gutanga ngo atanze ngo ibyari kumutunga uwo munsi ngo ariko abandi bo mwatanze ngo ibyabasagutse. Kuki ushaka guha Imana ibyagusagutse? Kuki ushaka ko Imana izaguha ariko aguha? Wibuke ko yigeze kuguha ukabipfusha ubusa. Wibuke ko yigeze kuguha akazi wahinze ukakava ntugire icyo ukora ukabyayo ukamera nk'aho mwana w'ikirara wagiye akabifata ngo akagenda akabikoresha akajya akinezeza ngo ariko maze gushira ngibuka ko kwase ngo barya bagasigaza. Haleluya. Nubwo waca muri ubwo buzima, nubwo wajyara kwa data birahari, garuka kwaso. Yesu ashimwe cyane. Ariko rero Imana inezezwa nuko utanga kagafu. Natangariye Imana igeze Serafati ibwira umupfakazi ngo nahe Eliya agafu amuvugire muri uwo mudugudu w'Isarefati. Utegeza ko nabakire bari utegeza ko nabantu barafite amasitoke ariko yashaka kugira ngo izamure ubuzima bw'uriya mupfakazi. Haleluya. Iyo utanze ko gake ufite bituma ubasha kongererwa. Nta muntu watanze wumvi wakumva atatanga bamyavuga ngo naratanze mvira mwaho. Umuntu utanga araronka, ukuboko kurekura ni nako gupfumbatura kugahabwa. Ariko
kwaciye ugapfumbata. Iyo umuntu wahawe ukagumya ugafata, iyo ufashe gutya nuvuga ngo n'icyaza ntandi cyajya. Hari n'abazi ko gutanga ari uko bagomba gufasha imiryango yabo. Oya, ntabwo gutanga ari uko wahaye anti, ntabwo gutanga ari uko wahaye anko, ntabwo gutanga ari uko wahaye mukuru wawe cyangwa musaza cyangwa murumuna wawe. Oya, nta nubwo ari uko wubakiye so na nyoko inzu. Ikeneye kubikora umwe mu butazi. Haleluya. Ikeneye kubikora umwe mutazi. Haleluya. Ngo mwibera mu mazu y'ibitabashwa, ngo ariko jyewe mba mu nzu irimo umusaka. Ese ashimwe. Inzu yanjye abaye umusaka. Inzu y'Imana irimo iki? Ntabwo ari amatafari. Ni imitima y'abakenirira, ni imitima y'abapfakazi hirira, ni imitima y'abanihirira. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ukeneye ko akazi kawe karama, ibuka kugakoramo umugisha. Ukeneye ko urugo rwawe rurama, ibuka gukura kuri rasiyo ufashe ku badafite. Imana ikwibuke. Ariko nkuko Yesu abivuze, arategetse. Yesu ategeka mu buzima bwawe. Yesu ategeka umutima wawe. Yesu nategeka umutima wawe. Yesu nagendera umutima wawe. Agukiza indwara y'umutima, agukiza umutima wo gusimbuka, agukiza ibitekerezo bipfuye. Yesu amanuke, Yesu akugendere, Yesu akurwanire. Imbaraga z'Imana zinaniza imbaraga z'umwanzi ku buzima bwawe. Uwiteka kwibuke. Haleluya. Uwiteka kwibuke. Ongera unaga urucundura utitaye ko wigeze kurunaga, utitaye ko ari aho wakore. Ongera ujye gushaka iseta ukore ucuruze utitaye ko wahahombe. Ongera ushake n'igihe cyawe cyo kongera gushaka nubwo wananiwe. Yesu ashimwe cyane. Ahari wakongererwa amahirwe. Haleluya. Ntucike intege, ntubivemo. Umwami Yesu akuri ruhande. Yesu yiteguye kugira neza, yiteguye gutegura umutima wawe ukwizera. Ariko Imana ntabwo igikora n'abanyabyaha. Ntabwo Imana igendera umutima w'icyaha. Hoya hoya. Nukubanza kwihana, ukezwa, ugahinduka, yarinze ikakugenera ibihembo by'abana b'Imana bakijijwe. Yesu ashimwe. Ntabwo intambara zizashira, turi ku isi, ariko tuzarwana tuneshe. Tuzanesherezwa, tuzatsindishirizwa. Ko tuzatsindishirizwa, kwizera kuzatuma dutsinda. Ibyo twumva, ibyo twumvise, ijambo ry'Imana twumvise rizatuzanira imbaraga zo kunesha. Yesu ashimwe cyane. Yesu abagire neza. Yesu abiteho, imbaraga z'Imana zibabeho, zibagote, yohereze uburinzi kuri wowe, abarwanira abarozi, abarwana abanyeshyari, aguri bwambuke. Ndakwifuriza kwambuka, ndakwifuriza kugera umugisha wawe, ndakwifuriza kugira ibyo ugira n'ibyo usagura, ndakwifuriza ibigo, ndakwifuriza kampani, ndakwifuriza urushako ruzima, ndakwifuriza urubyaro ruzima, ndakwifuriza amaso mashya. Akira umugisha w'Imana, umugisha uturuka ku Mana, umugisha uturuka hera h'Imana, wo kumanukire. Uwiteka yongera aze mu byawe, Uwiteka yongera azura ibyari byarapfuye, Uwiteka yongera azura amarangamutima yawe, yongera azura akazi kawe, yongera azura imibereho, agukiza indwara y'umuze, agukiza indwara kanseri, agukiza indwara y'ibibyimba. Ndabona Imana iri ikora, Imana imanuka ikore, imbaraga z'Imana zikora, imbaraga z'Imana zihindura, zisenya ibihome byose, zisenya amarangamutima, zisenya ibiteye isoni mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana zigukure mu ndoto mbi, hindura indoto zawe, hindura indoto, tangire kurota neza mu izina rya Yesu. Akira imbaraga z'ubudahangarwa kugira ngo ubashe kuhangana na Satani, kandi Satani umuneshe, Satani umuneshe, Satani umuneshe, Satani azingumuriza agende mu izina rya Yesu Kristo. Ibuka gusenya ibicaniro by'umwanzi, ibuka gusenya ibicaniro Satani yubatse mu buzima bwawe, ibuka gusenya ibicaniro bya so yubatse. Ibuka isezerano Imana avuganye nawe, ubanze usenye karande, numara gusenya karande kugira ngo ubashe kubakira Uwiteka Imana mu mutima wawe, ature umutima wawe kandi abashe kuganza muri wowe. Urakoze, ndagushimye wowe waruhurikiye, waruheza amatwi. Tujye gufatanya dusenge kandi dukomeze dusenge. Nibihe byo gusenga, nibihe byo kubana natwe kandi dusenga Imana. Karibu dusengane, karibu utuze muri wowe kugira ngo Imana ivugire muri wowe. Mana ndagushimye kuri umukiza kandi uri umurengezi. Ngushimiye neza n'ubuntu bwawe, ngushimiye urukundo rwawe, ngushimiye imbabazi zihoraho ibihe byose. Urakoze, urakarama, urakoze ko udwongeye kutongera andi mahirwe, twatongeye kunaga urucundura kandi twatongeye kuroba kandi ndetse nyinshi. Urakoze, ricyuwe n'icyawe. Bana natwe batugire neza, utwite utugire neza, kandi ukomeze usange abatuye isi yose, abari mu bihugu bigiye bitandukanye, imigabane itandukanye, abaduteriza amatwi. Nta kiki tuzana aha usibye kuvuga ijambo ryawe,
kugira ngo abantu babohoke, kugira ngo abantu nibumve ijambo bumve umutima wabatuje kandi bumve baguwe neza Mana. Abantu bose bakunda ijambo ry'Imana, abantu bose bakunda ubutumwa bwiza, ndabasengeye, sengeye abarwayi, sengeye abari mu manza mu izina rya Yesu, nsengeye amadosiye adatunganye, sengeye amadosiye adakoze mu izina rya Yesu. Mana yatunganye niwo utera kashe, niwo ukora Mana. Nsengeye Mwami wabuze uburyo bw'urushako, uburyo Mwami wanjye intambara zihagarare mu izina rya Yesu. Ndasengeye ababuze amafaranga kugira ngo bayabone, nsengeye ababuze akazi kugira ngo bakabone, ndasengera abantu kugira ngo babamberwe igikundiro, nirukana imikoshi, nirukana inyatsi mu izina rya Yesu. Imyuka yose yabarwanyaga, imyuka yarafatira ibyabo, iyo byose ndayinanije mu izina rya Yesu. Kandi yo kudashaka umuryango ndayitwika mu izina rya Yesu, ndananiza, ndakura ibyo byose, amajwi Satani yakongoreye ayo yose ndayahindura ubusa mu izina rya Yesu. Akira ijambo ryiza, akira ijambo ry'ubutsinzi, akira ijambo ryo kurama mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, uri Imana ikiza abarwayi, uri Imana ihindura. Ndasengera umuntu urwaye ibibyimba mu nda mu izina rya Yesu, reka umukize ubu burwayi mu izina rya Yesu. Ndasengera izinda mu izina rya Yesu Satani yagiyemo arababwira ngo ni ingumba, mu izina rya Yesu wamaye kubyara, urubyaro ruraryo, urubyaro ruranezeza. Ndabasengeye mu izina rya Yesu, abadafite amahoro mu ngo zabo bayabone mu izina rya Yesu, ababuze akazi ndabasengeye mu izina rya Yesu kugira ngo babone akazi. Reka bazampamagare bambwira yuko babonye akazi kubwira isengesho. Buri cyifuzo cyose, icyo mvuze nicyo ntavuze, buri muntu wese ukurikiye icano mu izina rya Yesu wateze amatwi akayumva akayirangiza, akumva ubutumwa bwose mu izina rye, ndamusenya kugira ngo abone igitangaza kivuye mu kiganza cyawe. Urakoze Mana, ndagushimye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti nsabye nizeye, amen.